Ariko iwacu twese nuko. Harya ni wowe muhererezi.
Oya, papa, gasso. Oya, vino, voga, oya, gosse. Oya,
kujya kumwegera ngo Ufite abagore babiri bose mu rugo na mu kwezi wa gatatu umukobwa kuri batatu ngiye ndi mu rugo ndwigungamo hari yo ntabwo yewe umugabo bari umugabo kose turi abagore babiri ko kurabyemeye eh ese ibintu birimo karengane rwose uriya muryango yugushyingiye baba bagushyingiye uragira ngo je azabwire koko mukuru wanje ngo ndi umugore wa kabiri muri rugo wenda agira ayikose Ya no kuganira bisanzwe. Ese kwa kurayishira ngo mbere ka hatuye bo. Najyaga mbumva ro ntarababona nishimiye kwabona. Murakoze. Nimugoroba se mwaje kuza kukabari nka musengera. Ukamwakira. Umugoko mfite akabari se. Umugoko mfite ibanga. Urabimwibwirira ariko nimuherekeza turaza kuko mwakire ariko umva nkubwire nyakidendezi ntabizemo amahanuro yazo nyakidendezi wewe umva rwose ntazi
Mumuzane wa Chantal. Ugira na urushete. Eh, nakifi. Eh, nimoko. Na kazi. Nshaza ko no buryanze ko. Eh. Nukuri. Ndo kwavunda tugira na kabenzi. Oya, urukwa. Oya. Eh. Kabenzi ko. Ariko nje urishye. Nje urishyura. Urushete nje urazishyu. Oya. Nico mfa nawe agasuzuguruka. Agusinzoka. Uguza musokane wende ejo. Nje uyu munsi undeke. Ariko ngarasha kwishurura kose kandi mu mesana kandi mugiye gupfu bose nako nchaka kwa gusengerera inyama atazaza kurikiye niyo nyine yo brochette nako bishoboka ubundi se undusha amafaranga ubundi gufata umugore wanje wa kandi mvuga mu rozo ngiye kumubwira kose se ibyo bintu ibyo bintu kuko se nabikubujije wanje ngugiye kumusengera ariko uko n'umushitsi njye ngona cyo nange abanje nibansura uzabaki urashaka ko kuri wanje ajya arahanga koko akanyuka ntanica ubudusigana ku bintu byo gusengerera umuntu ngaho ariko cyangwa se ko njye uramuzana nishaka si muzana nushaka kubyitwara mona cyangwa nitwara nabi nta munoza nicyo nkubwira kwatahi wanje se ibyo bintu rwose nkubwira nyamara oya gase babwira urumva ni pfu busa erega bagabo bapfa gashitse reba ari nkubwira ngo umugore yaraho kanye njye numbwira nyakidendeze ko mushaka eh harakamusha kumubwira ntacyo Hamri sana munoza ese ntakino waraje ngo nyakidendeze w'umubwire cyangwa munajyane y'umuhamagara akaza ngo ahabo ndakoze icurambiwe kumenye ubwo umaze kumurambirwa dore nimwe muduteranye nge nyakidendeze murambirwa eh koyi anashatane cyane n'uvuga eh shatane bose ari wanje hano ubura umuntu ufite abagore benshi n'ubwire umugore wanje waretse ingeso zawe kubona mu rugo umugore ngira aho kanyira bize yeso mu rugo ndi ngenge nta muntu nta mukozi ntaki yeso uyu ngiye kuba gacupa ni ngeso se oya kandi guteza imbere no kuganira byanyu byanyu n'abantu bavuga se ngeso aho buri muntu ari ko gatuma mva hasi kidendeze ubura nta kuntu se twagira twamupanuka mu shingiro eh mujyane rwose eh nyakidendeze mujyane nta kibazo divorce nzahita nyisinya oya ariko nawe uramvanje ese ko mugupangira se ndabisha ndakubwira nyakidendeze se mukozi iki arasa kumwe ngo pangire nta urambona rwose mu nyakidendeze ari kuzuko barari nka tantine nge mufata nka masenge yabona kugura no ntako nani nyakidendeze ampangira ura mu nawe eh muri mu nawe nyine nyakidendeze tukamugura nange mugura aho kanye akampanya muri mu nawe tukabana ngo Chantal tukabana eh Chantal Wowe nini wowe wabingiramo Chantal nyakidendeze cyazo cyanjye akize utameza abiri Chantal mukabana eh wese so kubitekereza neza ndico utekereza so ni cyo gutujye gutera aba ya Chantal ukwagira mu eh ni cyo gukije gutera ikindi ya Chantal yakubenga yambo ntabwo muzi ya mukobwa Yese mama nakubwira ngo muzane kurenza ubushumba nakubwira ngo muzane mwibara nyina rebo ko utameza abiri ndumugabo ufatika mfite ibintu uramikize cyangwa gukora njye usengera ruko wena nushaka kuzafata icyumweru umutishyu ariko wowe ngorera umute oya izo na nyoye zikureho no eh umva tanyibutsa byombi 150 na muno bikureho umva nkubwire ejo ndi sambwe kuzagurisha inkuka nyishyu ntabwo muzane ntabwo muzane sambwe kuzagurisha inkuka nyishyu ntabwo muzane yarakoze umva none umva nkubwire rero ushaka Chantal umva nkubwire niba rukomeza wowe ibyo bingiramo wenda kurayo tuzagabanya eh ije 150 deni tuzarigabanya aza sigara aranga he tuzabyo oya banza nkora umutetsi wabiganira ibindi oya wanyambura ariko kumara iki ariko budatubaza uko yashije umugabo w'ishuti kubona nawe uzi ko ibintu byose ukora wishyira uko ko ndo umugabara umugabo ubuse ngiko nagukopye nka kwihanganira urumva wabanye muri kono ntwara ibintu byanjye bidacumagira ahundi ze ntazi inyoye ariko nakubwira umugabo dirukanga yego umukiya ni ngiye Uze wanyikura aho ugasigara nande ugasigara n'icyo. Ubushuti bwanjye nawe bushingiye ku kibona azakura hiki. Yabanye neza. Ubu n'uzi uko no mupfakazi niba ari umupfaka yewe. Umupfakazi aho umupfayo ngo gusa. Rangiye wani. Ndabona kubwira ngo nkorere umuti. Nyakidendeze yambire muri umuntu nawe. Eh. Ari simza uri kuri. Ntamisanzi nawe uri hano. Yabanye na kidende. Ese wahishije. Yego. Yarambwiye ngo Chantal arambwiye ngo uracaka. Bravo. Mukora makuru. Neza ni meza. Akakubati. Ni nyumba te. Ari nyakidende. Nushaka kuzana amazi makinge ntago nkaraba. Mvuye mu rugo ndiye.
Eh, ntacyozo rwose. Eh, wariye. Kwasi ntabukora mara. Oya zana amazi makimugaro ukarawanje ntago. Nge ntago nkarabo. Ese uraturebera mu buryo nturyo. Aya turaganira ntacyo ufite akaruka gatama mama nkimwera nge ntacyozo rwose mfite. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de abonye inyama rutamiza bi oya undi siro rwa rujya ruburi inyama ese ko yakukaraba ubwo bukarabye ubundi kubera niko muraza nawe urashye naganira gari ko ujya kugamira ntubimenye ubizi byanjye no namunoza ari muri aka si ubwo mbese uraganiye urongera kuvuga ruko inyama zishize ku isahani eh murakoze cyane neho eh santa yandi karibu ni karibu ajya na muno Hajin juga tisu juga sahaja, kan? Cakap, cerita sendiri. Cipte, kau kau. Mereka cara hehe. Mereka. Alangkah tak nak uzam mana ni mariku. Hei, ada rutan misabi. Hei, misabi. Ya kan kamu uzam ni kan? Oh, ni macam kau nuturi misabi. Hei, ni saya kau bawa mukul kiri. Kau ada kamu ngaji le? Icara hano. Hei, mama uzam ni ngarabe. Icara, icara. Alangkah tak. Hei, cakap hongga Uracyaje gukaranga nka kera? Cyane, nubwo uri mukuru wa mbabari wa. Nikoye? Mugire vuba ariko mugire vuba dufungure twanze kurya twenye. Cyaka rutameza birinda bona mugire vuba vuba. Nikoye? Munako yarutse. Ndiko. Kakanya masoko kameze nka kisake. Aha. Nyamamvu ya sake yagega yigutora hano mu mbuga nari munyibona. Ubundi wari kurya ibiri ku isahani yawe ariko. Umugabo nzamugira. No, no, eh? Oh, ya kana gasenda. Eh. Ya wewe wano garukura twara muhore nda. Niko ye? Eh, ya kidendeza. Ni ya, ni ibintu bya. Niko. Na muri umuntu aje ntaraze guteka nkuko. Eh, no, wewe rusha. Eh. Ngwa. Niko. Eh, ko ni wewe watwigishije. Urango yajya gatekera inyama papa. Mukungu, kaka ngo muracyaga afite mu rugo. Turagafite na yambehe ya papa. Ngwa. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si Mujeni seru tamiza birashaka duhita gara wikanzikise uyu yatunga umugore subundi bagenda ubakisa se umugabo uyu umugabo se ugaragira ngo izenya manzira cyo nujaka usabyijana nakareka ugarashaka kunsubira muzo nta munoza we eri remwe hore yabonye nangiye gufata akaboga naransubira uzukuno iyo jano karya nishima kamugenda suba wabuteke uzuruka rwahoze mu umugore Ubushimishwa nyena mubwiye ngo kibuza karye ushimishwa no gutekeranye ah waza uri kuye inshuti yange inshuti yange se kumugore naya uramenye inshuti yange kare ahora ka Chantal uzaje untekera noneho reka Chantal uzaje untekera ndabona uzaje muvuga mwinyuremo indi se Chantal ze anya ari na papa ko se Chantal kandi urasubiye ari cyo uzuri aha amizabiri akanaka kujya kuroko jumana nawe arakuze uya byumvikanaho bakatuzanira akaba musanzire wange akaba musanzire wange ugutwaye kuri jiti yange ese wagira ngo muramu wawe asaziraho kuwo rukingira abakozi be nubundi bwo ni musanzire wange
Ariko kankubaza ntabwo ushaka kujya mu nzu ngo ibaze ndabyumva koko aje kwishyuza
amafaranga y'isuku se ni 4000 hanyuma ibindi bibiri yongeyeho ni byiki ariko abonye zirantegeze ati he akashyiraho bibiri ariko mwabice muri kandi se ni kwabisesa abayoye ntegeze akuvura iki wowe mwabice muri ra munzu ntabwo watombokana umugabo iyi saha n'umushyitsi n'iki uriya nta onva ibibazo byacu rutamiza birarabise Tamizabiri, yo, Tamizabiri.